Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo, uyu munsi ku munsi Imana yashyizeho ngo twishime tunezererwe, tunezererwe muri yo. Haleluya! Ni umunsi udasanzwe, muri munsi dutangiye n'icyumweru gishyashya. Ni ukuri turashima Imana ko iba yaturinze amajya n'amaza. Turashima Imana, turashima Imana, tugashima Imana. Imana rero yaduhaye amahitamo. Haleluya! Yaduhaye amahitamo yo guhitamo ubuzima bwiza cyangwa se ubuzima bwigenga, reka mbivuge gutyo. Ariko ngo abazi Imana yabo, abandi bakira umwami ni Kristo nk'umwami wabo. Haleluya! Ntabwo tukiri abacu ngo twiyobore, si byo se? Ntabwo tukiri abacu ngo twifate decision zose dushaka. Ntabwo tukiri abacu ngo tubeho ubuzima bwose dushaka. Oya, twaguzwe amaraso y'agaciro. So nimba uri kunyumva nawe umeze nk'uwo nguwo utakiriwe, ni ukuri komeza ushikame, komeza ushikame. Imana yacu ntibeshya, Imana yacu ni Imana nziza, ni Imana yo gushimwa, ni Imana ikomeye. Ntabwo ari uko tudaca mu bikomeye, nanjye ye umva, duca mu bikomeye, tugaca mu bikomeye, tugaca mu bikomeye, ariko assurance dufite nuko Imana yavuze ngo ntabwo nzabasiga, no mu muriro nzabana namwe. Haleluya! Hari ijambo ryiza nkunda rivuga ngo ese ngo umubyeyi yakwibagirwa ngo umwana yonsa? Haleluya! Ngo ese uwo mubyeyi koko, ukuntu iyo umuntu yabyaye, haleluya, yishimye, oh haleluya! Ariko ngo ese umubyeyi, wa mubyeyi nyine yakwibagira umwana yonsa? Ngo yego, birashoboka ko yamwibagirwa, ngo ariko ngewe, haya, ngo ariko ngewe sinzabibagirwa. Iyo ni assurance tuba dufite mu buzima bwacu, bene data. Niyo mpamvu mu bintu ukunda byose, ikintu cya mbere kigomba kuba ijambo ry'Imana, kuko ijambo ni iry'Imana n'Imana ni bimwe. Haleluya! Ntabwo wakunda Imana ntukunde ijambo, cyangwa ukunda ijambo ntukunde Imana, ni bimwe. Haleluya! Ijambo ry'Imana rero niryo ridukomeza, niryo rituma dukomeza tugahagarara tukizera Imana, niryo ridukomereza ibyiringiro byacu muri Kristo Yesu. Ijambo ry'Imana niko uryumva, wenda tuvuge iri nohereza buri mu gitondo, haleluya, cyangwa se niryo wumva n'ahandi, haleluya, niryo rituma uba uwo Imana yavuze. Haleluya! Mu miraba, mu makuba, mu ntambara, mu bibazo, haleluya, rigagukomeza kuba uzi ko hari icyo Imana yakuvuzeho. Haleluya! Hari imigambi myiza Imana igufitiye. Haleluya, haleluya, bene data. So niyo mpamvu rero shishikariza buri muntu wese, nimba uri muri Kristo, Kristo ari muwe, humura, humura, humura. Nawe utaramenya Yesu, umva, nta kibazo rwose, ngwino, ngwino ugiye muri Kristo. Muri Kristo niho hari ubuzima, muri Kristo niho hari igisubizo ushaka, muri Kristo niho hari, bene data, niho hari ya mahoro isi itatanga, n'amafaranga idatanga, ye n'amafaranga idatanga, ya mahoro n'urugo rutaguha, n'abana bataguha, ya mahoro ugumana uri guca mu bibazo ukumva ufite amahoro, ugumana uri guca mu bikomeye bikakaye ariko ukumva ufite amahoro, wuzuye amahoro, ni ya mahoro ava muri Kristo Yesu. Wowe utaramwakira, uvuga uti: "Mwami Yesu, ngwino uze mu mutima wanjye, ube umwami w'umukiza wanjye, umbabarire ibyaha nagukoreye byose. Haleluya! Uyu munsi nakwakiriye." Haleluya!